Regis ntabwo nakongera kumugaruka inyuma, nkeneye amafaranga, nta ngwate mfite. Ibyo nibyo Sinzi byiza. niba wateye ijisho hariya gutya, ndi kubona irambeho iparitse hariya, uri kuyibona? Ndi kuyibona. Iriya ni iyanjye, isigaye ari iyanjye. Rega buriya turiya dufaranga nagiye nawuguza murimo kenze, hari undi ndimo tarani, hari undi ndimo nagiye ntukusanya nkura karaka. Uzi ko nabonaga nta bwenge ugira. Buba burimo iyo bibaye ngombwa. Usigaye ugenda wicaye kuri moteri kuriya. Kano gutya kabisa kano. Iyi moto ndi kubona ni iyawe? Ni iy'imbehe gutya nyine hariya, urumva? So rero Regis, ndagira ngo ni 200,000. Urumva, 200,000 urabona irangwatira birengeje. Ndi kuyibona. Irangwatira birengeje. So ubwo rero ndagira ngo 200,000 yankubite, njye nshaka kutanyohereza madamu akareba nyine akantu yaguramo, kuko buri icyambere ni stock. Nyakso, Yego. ku muntu nkatwe utanga ramberi, ufite ingwate, siduca ku ruhande. Apu. Sinumva ari Ufite sawa, ingwate, sinumva ari sawa. ingwate na ramberi ni ibintu bijyana, Ariko ni nk'impanga. uretse kuyohereza, nkanga umuntu nyishyuza igihe kitaragera. Bya bindi tuvuganye ukwezi, utangiye kunyishyuza nyuma, imbere y'ibyumweru bingahe. Yewe, iyo urayo yambaye unyungukira make, wayameje ukanyungukira Oya, menshi. Kurara nyagoye byo sinabikwizeza 100%. Ariko ufite ingwate se hari ikibazo waba ufite? Ariko shyiramo, shyira. Si Uko yatinze niko aba menshi, shyiramo rwose. Igihe cyose ufite Yakire ko yagenda ingwate, ahita nyahereza. ntukagire ikibazo kabisa. Noneho rero ikindi kintu, Regis, banza urangize. Si Nyagisore? Banza usoze kohereza. Nyagisore? Ni njyewe. Amazina ntabwo Banza usoze nayibeshye. kohereza. Ubu ngubu abagore n'abagabo byabaye mverise, amagambo asigaye agirwa n'abagabo. Regis, iri deni rigume hagati yanjye nawe. Ibintu byo kugenda ntese abantu muri karitsiye, nta muntu ushaka rimenya. Ariko rambere nyago mfite ingwate, nta kintu na kimwe biba nkubaza. Ngwino ufate ingwate yawe. Shefu, bite se? Moto y'abandi urayishaka iki? Egerayo bataza kugukubita. Ingwate Ese ntabwo wanyerekaga moto? Nakwerekaga moto. Wanyu ntabwo unyeretse moto turi hano. Nakwerekaga imbere, ntabwo nakweretse moto. Ese Egera inyuma, egera inyuma ahubwo. Dore ingwate yawe ngiyi. Ikihe kibazo? Ingwate yawe ngiyi. Ese bite, ikihe kibazo? Fata ingwate yawe, burifashe, burifashe itagwa. Warasaze. Burifashe ritagwa. Warasaze, Stade yaravunitse. ariko Stade yaravunitse nyine, burifashe ritagwa. Kavuga ku kinyinjira, kavuga gato. Burifashe ritagwa. Ese uri mu biki? Kibyikise. Ntabwo wanyeretse ikinyabiziga gifite moteri wowe? Moteri niwe Ese wayigize. moteri hano iri he? Moteri niwe, uretse ko yavuye aho, hano ntiwanayishyiraho.